Ndagushuje cyane mu izina rya Yesu, wowe uteze amatwi ijambo ry'Imana, kandi ndakwifuriza umugisha n'amahoro biva ku Uwiteka Imana mu izina rya Yesu. Haleluya. Uyu munsi turasoma ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yesaya, ibice 50, umurongo wa 7. Kuko Umwami Imana izantabara, nicyo gituma ntamwara. Nicyo gitumye nkomera, mu maso hanjye hakamera nk'urutare, kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Haleluya. Kuko Umwami Imana azadutabara, nicyo gituma tugomba gukomera, mu maso hacu hakamera nk'urutare, kandi kuko azatugirira neza akaturwanira intambara tuzi n'izo tutazi, ntabwo tuzakorwa n'isoni. Haleluya. Nshuti yanjye, wowe wizera Umwami Imana, ukizera neza ko iminsi yose ari mu ruhande rwawe, kandi ukaba waramweguriye ubuzima bwawe bwose, ugerageza kugendana nawe uko bwije uko bukeye, jya ugenda utekanye, utuje, ufite amahoro muri wowe, kuko azagutabara. Ntabwo uzamarwa, ntuzakorwa n'isoni, kuko Umwami Imana azagutabara. Arahari iminsi yose kugutabara, arahari iminsi yose kuntabara, arahari kuturwanirira no kuturengera. Ntabwo tuzakorwa n'isoni, kuko Umwami Imana azadutabara. Haleluya. Ndavugana nawe wumva ufite ibikwiriye gutuma umwarwa, cyangwa wumva ucogoye, ucitse intege, hari ibikubujije amahoro. Bibwire ngo koko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara. Bibwire ngo Uwiteka uri mu ruhande rwanjye arashoboye, ntabwo nzakorwa n'isoni. Haleluya. Jya wiga kubwira amajwi aguca intege, akwereka ko uzakorwa n'isoni, akubwira ngo ejo uzamwarwa, akubwira ngo uzaca he, uzanyura he, bizagenda gute. Ayo majwi jya uyabwira ngo kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara, kandi nzi ko ntazakorwa n'isoni, kuko Imana nizeye ari Imana ishobora byose. Haleluya. Iminsi yose wige kwiyegurira Imana, ujye ubeho ubuzima butekanye, bufite amahoro, bwuzuye umunezero, kuko Umwami Imana azagutabara. Uwiteka uhora mu ruhande rwawe arashoboye, ni umunyembaraga. Icyangombwa nshuti yanjye ni ukumwiyegurira, ukamenya neza ko ashobora byose. Ikindi, ukagambirira iminsi yo kubaho kwawe yose kujya ugendana n'Uwiteka, umusaba imbaraga zo kunesha ikibi n'igisa nacyo. Aho usanga wagize intege nkeya, ukumva ko wagiye kure, jya wihutira kumusanga no kumusaba imbabazi, kugira ngo uhore ugendana nawe uko abishaka. Naho ibyo kugutabara no kukurengera, ibyo biri mu nshingano ze, kandi yarabyiyemereye. Haleluya. Nshuti yanjye, iminsi yose ujye uba ufite ijambo ryo gusubiza Satani, koko ahora aturwanya, agambiriye kuduca intege no kudukura mu buntu bw'Imana. Jya umubwira ngo kuko Umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara, kandi sinshobora kuzakorwa n'isoni, kuko nizeye Imana ishobora byose. Imana y'amahoro iguhe umugisha, ugume mu kubaho k'Uwiteka, nawe azakurengera kandi azakugirira neza muri byose. Humura, ntabwo uzakorwa n'isoni, kuko iyo wizeye ni nyamaboko. Imana iguhe umugisha muri byose mu izina rya Yesu.